Yes, inshuti dukunda muraho murakomeye mumeze mute murashima Imana Uwiteka Imana ari kumwe namwe mu mitima yanyu mumeze neza. Yes, turaje rero tuje kubaganiriza inshuti mukurikirana urubuga Yesu. Turaje rero twe tumaze iminsi tutabaganiriza ariko nagize umugisha murabona ndi kumwe n'umutumirwa umukozi w'Imana uyu nguyu yasizwe amavuta uyu nguyu aragenda igihugu cyose cy'u Rwanda arakizenguruka aze avuga ku nkuru za Yesu hose nahatagera mu nsengero mu mamodoka mu mihanda ahantu hose hagiye hatandukanye murambona ndi kumwe nawe araje rero aje no ku rubuga bita Yesu araje azanye ijambo Yesu reka nze abasuhuze mukurikirane ijambo ry'Imana nshuti mukunda urubuga Yesu nguwo mwumve uko ababwira yaho izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nitwa Manishimwe Jean de Dieu ndi mu karere ka Rubavu. Tuje kuganira kuri iri jambo izina ry'Imana rihabwa icyubahiro kandi izina ry'Imana rishimwe ku rubuga Izere Yesu. Tuje kuganira ku ijambo ry'Imana. Amen. Nshimiye umukozi w'Imana komera izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Akoze kumereza ikaze. Nshimiye Imana kubwe izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Amen. Urakomeye rero uraho umeze neza ubutumwa rwose uri kububwira abantu uri kubwira abantu ibyururutse umutima uri kubwira abantu ibikomeza abantu twe rero turamenyereye ariko tukiri aho ngewe ubu nsigaye nkora umurimo w'Imana nsigaye nsura abarwayi kwa muganga. Ese weho umaze iminsi ubutumwa ubuvuga ahantu hagiye hatandukanye ni iki waba waragiye ugenda ubona ahantu hose ngaho tubwire rero ubwire n'abakurikirana uru rubuga Yesu. Ubundi ino minsi turi mu ijambo ry'Imana bivuga ngo dushaka imbaraga z'igihe kirekire. Yego, izo mbaraga z'igihe kirekire turimo dushaka. Ukivuga kuri izo mbaraga rero buriya kuri zira mbaraga uvuze izo mbaraga z'igihe kirekire urabona ko nanjye buriya kwa muganga naba ndi gushaka izo mbaraga. Nawe muri iryo vuga butumwa umaze iminsi utambutsa mu bantu uzengunuka iki gihugu urumva rero ko buriya waba uri gushaka izo mbaraga z'igihe kirekire donc uri mu rugendo. Yes, ndi mu rugendo rwo gushaka imbaraga z'igihe kirekire kuko muri iyi minsi kugira ngo uzabone imbaraga zisoza urugendo bisaba izindi mbaraga, bisaba imbaraga za Kristo, bisaba imbaraga z'Imana. Udafite izi mbaraga za Kristo rero bizakugora. Nk'uko Yesu yabwiye abigishwa be arababwira ngo nimugende mubwiriza abantu ubutumwa kandi ubwo butumwa buzagira umumaro buzashike mu mitima yabo kandi mbahaye n'ububasha n'ubushobozi bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo. Rero bavandimwe nshuti dukunda mbere yuko tuganiriza abantu tubabwira n'akaseke tubazaniye reka tubanze turirimbe ijambo ry'Imana nako indirimbo iri mu gitabo. Hari indirimbo ngewe ijya impumuriza muri iyi ndirimbo impumuriza ivuga ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka nk'inyenyeri ayiwe umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana n'amahoro yuzuye twabona nko gusenga kuko gusenga kugera ku Mana Data. Yego rero ngaho twari tubanje kuririmbira abakurikirana urubuga Yesu turaririmbye ngo gusenga k'umuntu kujya imbere y'Imana ugakomanga urugi. Ngaho rero ngaho baganirize ubabwire izi mbaraga n'ubundi iyo tuzibonye tuzibona ari uko twasenze. Izi mbaraga iyo tuzibonye tuzibona ari uko twakoreye Imana. Izi mbaraga iyo tuzibonye tuzibona ari uko twakoresheje imbaraga zacu, twakoresheje ubwenge bwacu, twakoresheje amaso yacu, twakoresheje n'amatwi yacu. Rero izi mbaraga z'igihe kirekire tuzibona ari uko twasenze ibihe byo gusenga ibihe by'iminsi ibiri. Ibihe uvuze ku bihe rero buriya muri iyi minsi hari kujya hatambuka ibintu by'ibihe. Ibihe rero uvuze ku bihe ngo nyuma y'ibihe tuzabona Yesu. Nyuma y'ibihe
yego komereza aho rero nibyo ndimo kubabwira. Yego. Ibi bihe turimo dusenga. yego hari ijambo Yesu yabwiye abigishwa be. yego uwo arababwira ngo uwo bigishwa abantu yego nimusenge mutagwa mu moshya. yego ayo moshya yavugaga ni ibishuko noneho biri hanze. ibishuko byo birahari. ubusambanyi buragwiriye, ingogwe ubuhehesi buragwiriye, ingogwe ubujura buragwiriye, ingogwe kwiyoberanya mu itorero biragwiriye, ingogwe kwishushanya kw'abantu kuragwiriye. yego ariko turasaba kugira ngo ubone iri joro ni uko warambika ibyo byose hasi ugakubita hasi ugakurikira Yesu amen nk'umwami n'umukiza. yego gukurikira Yesu rero ntabwo ari amagambo. gukurikira Yesu ntabwo numve rwose ari ukwambara neza. gukurikira Yesu ntabwo ari ukubivugisha umunwa gusa, ahubwo gukurikira Yesu ni byoroshye. yego yaravuze ngo ushaka kunkurikira yikorera umusaraba awikorere umusaraba tushaka kuvuga rero yego ni cya gihe uri mu itorero. yego kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo nimuguma muri amen amagambo yanjye akaguma muri amen musabe icyo mushaka tuzakibona nsaba imodoka nzayibona uzayibona, nsabe igare nzaribona, uzaribona, nsabe moto nzayibona, nsabe icyo nifuza, usabe icyo wifuza. nawe ukurikirana urubuga Yesu usaba icyo wifuza uzakibona. asaba icyo yifuza. Yego. ariko umva kondisiyo ni iyi ngiyi, nimuguma muri tugumemo amagambo yanjye yego akaguma muri mwe. yego ntabwo ari bya bintu byo kuvuga ngo turabisaba gutya. yego urabanza ugume muri Kristo. yego n'amagambo yiwe yego agume muri wowe. yego yicaremo. uzabona icyo ushaka, yes nibwo uzabona icyo ukeneye. yego nibwo uzabona, kuko ijambo ry'aba muri Yesu. uri muri Yesu yego ntacyo wabura. yego uri muri Yesu yego ntacyo wakena. yego iyo uri muri Yesu yego imyambaro iraza. yego iyo uri muri Yesu yego ibitekerezo biraza. Oh, iyo uri muri Yesu amafaranga araza. yego iyo uri muri Yesu ijambo ry'Imana rikugeraho yego rikagutwikira yego riraguhisha. yego byakwambitse ubusa yego bikongera bikakwambika. amen kuko ibikwambika ubusa birahari, n'ibigushakisha birahari, n'ibiguteye ubwoba Jesus. birahari. Yego. ariko nuguma muri we yego usabe icyo ushaka. izi mbaraga z'igihe kirekire nimo ziri. mana ndagisabye izi mbaraga z'igihe kirekire nimo twinjirira. iyo Yego. twinjiye dusohoka turabera. amen iyo twinjiye muri Kristo nta cyaduhangana. yego haleluya amen haleluya. amen niyo mpamvu uyu mwanya wowe murokore yes tuvuga yego ku rubuga Izere yes turagusa yego n'abadukurikiye kugira ngo bashake izi mbaraga z'igihe kirekire, cyazamani bashaka imbaraga yego z'igihe kinini. yego kuko urugendo ruragoye. izo mbaraga zivugeho cyane uru rugendo yego rusaba izo mbaraga. urugendo umva nkubwire gatoya. Yesu yaravuze ngo nateze amatwi Yesu mwigisha yaravuze ngo ikorera umusaraba yego unkurikire. yego kuko yego igihe ari kimwe yego ni uko urugendo turimo kugenda. urugendo urwo uvuze urugendo urugendo turimo kugenda. urugendo rugiye urugendo turimo kugenda. urugendo rusaba imbaraga, rusaba kwitanga, yego rusaba kwihangana, haleluya rusaba kwizera, haleluya rusaba ibintu byinshi. ndafashishwa rusaba izo mbaraga rero. yes kandi rusaba gukizwa. yego rusaba kubana n'Imana amen utabivanga, amen ubikora neza, amen izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro haleluya amen. rero reka twibwirire abakozi b'Imana bari kuri uru rubuga cyangwa bari gukurikirana runo rubuga rwa Izere. haleluya amen. izi mbaraga uzazibona gute? reka ngurangira izi mbaraga tuzazibona. barangire babwire izi mbaraga muzazibona gutya: kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza, kwizera Kristo nk'uwabambwe akabamburwa, kwizera Kristo nk'ufite imbaraga zisumba izindi mbaraga zose. haleluya haleluya amen izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. amen. izi mbaraga z'igihe kirekire nizikugeraho yego njyewe zizakubatura, izo zigukure mu bukene, zigutereka ahandi hantu. izo mbaraga tukiri aho zizatuma ngera mu ijuru. izo mbaraga ndimo kukurangira ziri muri Kristo, zizatuma
unesha intambara, unesha ibigeragezo, unesha ubusambanyi, yego unesha ubwibone, yego unesha biriya byose no bifata- kwiganyira no mana kwiganyira we Ibyo byose ngo ejo nzambara iki kwiganyira ngo ejo nzarya iki Izo mbaraga Kwiga- rero, izo izo mbaraga Yego. ndazikurangiye, ugende uzishakire muri Kristo Yesu ni muzima kandi zizatuma ngenda nkomeye zizatuma ngenda nemye zizatuma ngenda mpamya Yesu zizatuma ngenda shimwa Yesu izo mbaraga izo mbaraga twizeye. Haleluya.